Kuva ku munsi w'ejo Edouard Bamporiki yatangiye urugendo rutoroshye rwo gufungwa imyaka igera kuri 5 nyuma yo guhamwa n'ibyaha birimo kwakira ruswa ndetse no gukoresha ububasha bwa n'amategeko mu nyungu ze bwite. Ni urugendo rukomeye kuri we kuko ari kure y'umugore we, kandi umugore we akaba arwaye uburwayi bukomeye ndetse akaba yanafite rendezvous yo kwivuriza mu gihugu cy'Ubufaransa. Ibyatumye Edouard Bamporiki akunda kumvikana mu rubanza asaba ko yasubikirwa ibihano cyangwa yanahabwa imbabazi kugira ngo abashe gukorera igihugu, kandi by'umwihariko abashe kwita ku mugore we ufite uburwayi bukomeye. Muri iyi myaka 5 kuri Bamporiki ndahamya nacyudikanya ko izaba nk'imyaka 10 cyangwa 20 kuko asize umugore we wenyine kandi akamusigana uburwayi bukomeye, aho agiye akaba atazabasha kumwitaho nubwo asize ibyakwifashishwa mu kumwitaho. Ariko umunsi ku wundi Bamporiki aho ari azahorana inkomanga ku mutima yifuza kumenya amakuru y'ubuzima bw'umugore we. Bamporiki Edouard arazwi cyane, yabaye kimenya bose mu kinamico urunana aho akina yitwa Kideyo. Ibyo nabyo ni ibindi Bamporiki Edouard ahombye kuko nago azongera gukina ikinamico runana, ariko ahagiye azakomeza gutanga umusanzu we mu kubaka u Rwanda ndetse no kubana neza na bagenzi be asanze muri gereza ya Mageragere. Nkuko twagiye tubona Ndimbati ubwo yari afunzwe nawe n'ubundi impano ye idapfa ubusa, ahubwo akomeza gutanga umusanzu we yakoresheje impano ye muri gereza mu bihangano bigiye bitandukanye. Ibi nabyo nibyo kwitega kuri Edouard Bamporiki ugiye kumara imyaka hafi kuri 5 muri gereza ya Mageragere. Nkuko RIB ku mugoroba w'ejo bitangaje, yemeza ko Bamporiki yamaze kugezwa muri gereza ya Mageragere kugira ngo atangire ibihano bye yakatiwe n'urukiko rukuru. Uyu munsi reka twibande ku nkuru zidasanzwe zaranze uyu Edouard Bamporiki mu myaka yatambutse, haba inziza cyangwa imbi. Tunarebere hamwe ubuzima butandukanye Bamporiki asize hanze, ndetse tunarebere hamwe icyo Bamporiki azakora nagira muri gereza, dore ko we yifuza ku myaka 40 gukomeza gukorera igihugu ndetse no kunamurwa, akaba yahabwa inshingano cyangwa akaba umunyarwanda utanga umusanzu mu kubaka igihugu ariko ari imbere mu gihugu. Murabizi ko abari imageragere cyangwa muri gereza bahita mu kindi gihugu, ubwo abari hanze nabo baba bari mu gihugu. Rero Bamporiki akaba yarakunze kumvikana yifuza ko yaguma hanze agatanga umusanzu ariko adafunze. Edouard Bamporiki asize imitungo itandukanye irimo amahoteli ndetse n'ibindi bikorwa by'ubucuruzi bibarirwa hafi muri miliyari y'amafaranga y'u Rwanda, amafaranga avuga ko yakoreye yakuye mu buhanzi n'ubugeni bwe ndetse n'umushahara yagiye ahembwa na leta, hamwe n'ibihembo bitandukanye yagiye yegukana binyuze mu buhanzi ndetse no gukina filme. Bamporiki rero hari amagambo yagiye avuga mu bihe bitandukanye, aho yakunze kuvugwaho cyane n'abatu bake ku nkoranyambaga, abenshi bakabona nk'aho ari ukwishongora cyangwa kwirata ku bandi bantu. Reka duhere kuri iri jambo Bamporiki Edouard yavuze ubwo yashyiraga hanze igitabo cye cyitwa Mitingi Genocidaire. Ni igitabo kizwi cy'uyu Edouard Bamporiki. Icyo gihe yagize ati: mama wanjye w'umukecuru uba inyamasheke naramuhamagaye mubwira ko nshaka kubahuza n'abantu bo mu muryango muri 2010. Njye kubabwira ko hari umuryango mwiza mbamo wa FPL, kandi ko numva ushaka ko abantu bakuru biwacu nabo bayoboka umuryango. Abatante ubwo ni banyirasenyi na banyina wabo baraseka barakumbagara bakihirika iriya ngo wowe ngo uri inkotanyi. Bamporiki ati yego, bo bakongera bagaseka. Akomeza agira ati ni ukuvuga ngo mu bitekerezo by'abantu harimo ikintu cyo gufata inkotanyi yitwa Bamporiki wayihuza na Tito n'ibuhure, bati iyi inkotanyi itareshya n'izindi. Iyi inkotanyi itaraturutse aho abandi baturutse, nabwo abo bantu biwacu bize. Gusa ndimo ndashaka kubereka ibintu turimo guhangana nabyo. Niba dushaka ko bigera aho bigera, nanubwo tugomba guhera ku baturanyi, tugomba guhera iwacu. Ni ubuhamya bwamenyekanye cyane, aho umubyeyi w'uyu Edouard Bamporiki yamubwiye ko uko zikwiyegereza
ari nako zizakurangiza. Ni imbwirwaruhame ya mbere yaciye ibintu aho Bamporiki yavuze ku mubyeyi we muri Gicurasi tariki 5/2017 ari kumurika igitabo cye cyitwa Mitingi Genocidaire. Ibi rero byatumye abantu benshi bamenya Edouard Bamporiki ndetse banamugiraho ibibazo bitandukanye, ariko kandi si ibyo gusa kuko Edouard Bamporiki yongeye kuba iciro ry'imigani muri 2021 bwo yavugaga ko yashoye ibiceri 300 none akaba ageze kuri miliyari y'amafaranga y'u Rwanda. Icyo gihe hari mu kiganiro kuri Radio Rwanda tariki 4/7/2021 umwaka wa 2021 Bamporiki avuga ko yageze i Kigali afite ibiceri 300 ariko ubu iyo abaze umutungo we asanga ukabakaba hafi miliyari y'amafaranga y'u Rwanda. Ati kubera politike nziza y'inkotanyi Bamporiki wavuye icyangugu muri 2000 afite ibiceri 300 igiceri kimwe 2-3 akisanga Nyabugogo na se wabo na nyirasenge na nyina wabo, mbese ahasanga politike y'inkotanyi gusa. Akagira ati kubera ko njyewe nakoze ubuhanzi wuma amafaranga, ati bigeze hagati atangiye kuba menshi njya muri politike numva biranejeje kuba umuryango inkotanyi wanuma gukorera u Rwanda noneho mu buryo bw'akazi ubihemberwa. Ariko niba ufashe ibintu Bamporiki atunze ukabigurisha na nubwo waburamo miliyari pe. Iyi nkuru yongere kuza mu mitwe y'abantu umwaka washize mu kwezi kwa gatanu ubwo inkuru za mbere zajyaga zivuga ko Edouard Bamporiki afungiye iwe mu rugo kubera iperereza ryo gukorwaho ku byaha bifitanye isano na ruswa. Abantu bakibaza bati ni gute umuyobozi ufite umutungo wagurishwa kavamo miliyari yafatirwa mu cyuho cya miliyoni 5 hazaka umukire hari ibyo amwizeza. Bakibaza mu by'ukuri imvo n'imvano y'uwo mutungo we, ariko na n'ubu benshi bakaba barakomeje guhera mu rujijo. Gusa Bamporiki we agahamya ko aya mafaranga miliyari avuga ko atunze yayakuye mu buhanzi ndetse n'akazi leta yagiye imuha mu bihe bitandukanye. Ikindi gihe Edouard Bamporiki yongeye kuvugwa ni muri Mutarama umwaka washize ku itariki 10 aho ku mbuga nkoranyambaga impaka zabaye zose kubera amashusho yasakajwe y'uyu Bamporiki yiyise idebe y'umukobwa wamugabiye inka witwa Ariyakuru. Ibi ngibi benshi bakaba barabitangariye kuko ari ikinyarwanda kitari icy'ubu ndetse urubyiruko rwinshi rwabihuje n'idebe basanzwe bumva mu mvugo z'ubu, niko abantu benshi babanje kubyumva. Ariko iri jambo ryakuruye impaka ku mbuga nkoranyambaga uyu Edouard Bamporiki yaje kurisobanura avuga ko ubundi iyo umugabo agabiwe inka yitwa umugaragu, ariko iyo ari umugore ugabiye umugabo inka ukayemera uwo mugabo akaba ayitwa idebe. Ni ibintu byongeye gutuma abantu bibaza cyane kuri Edouard Bamporiki bakibaza mu by'ukuri imyitwarire nk'iyi ngiyi aho iganisha ndetse n'icyihisha inyuma cyangwa icyo ihatse na n'ubu nago turamenya icyo iyo myitwarire ihatse. Ariko nk'uko mubizi Edouard Bamporiki akaba yari umuntu usanzwe uzwiho urugendo no gusabana n'abantu batandukanye mu ngeri zose. Ikindi gihe Edouard Bamporiki yongeye kuba ishiro ry'imigani ku mbuga nkoranyambaga nk'igihe yagize ati birangira akazi kabaye gusimbuka imitego ukayoberwa igihe tuzakorera akazi. Aha hari mu nama nkuru ya 14 y'umuryango wa FPR inkotanyi yateraniye i Rusororo mu karere ka Gasabo mu nzu ya Inare Arena tariki 21 z'ukwezi kwa 12 muri 2019. Bamporiki Edouard yaregeye Perezida Kagame abanyamuryango b'iri shyaka batega abandi imitego babishaka. Ati maze imyaka 6 mawe akazi n'umuryango guhera mu nteko ishinga amategeko mu itorero ry'igihugu umukaba mwarangiriye icyizere mukangira umunyamabanga wa leta. Hari ibintu nabonye byasigara muri 2019. Ati nabwo abanyamuryango dukundana. Ati abanyamuryango bari hano buri wese afashe indangururamajwi akavuga mugenzi we wamuteze imitego abishaka bamubeshye abishaka, hahandi umuntu ahimba inkuru ikagera ku munyamabanga mukuru w'umuryango akaguhamagara akakubaza ikintu utigeze urota utigeze utekereza utanarota niwanyu batarota. Ni ukuvuga ngo kwa kubaha amahame n'ibyemezo by'umuryango n'icyemezo cyanyu nyakubahwa chairman iyo mugiriye icyizere umuntu mukamuha inshingano umunyamuryango wese ugambire kumutega umutego yibwira ko ari guhemukira uwo wateze umutego ariko namwe aba abahemukira. Akomeza agira ati shobora kugira intege nke zo gukora ibyo mwanshinze
ariko noneho iyo hiyongereyeho ko buri munsi ngomba kujya nsimbuka imitego nk'itanu mbere yo gukora akazi mwamaye, birangira akazi kabaye gusimbuka imitego ukayoberwa igihe tuzakorera akazi. Aya magambo yongeye kwiswaho ubwo Bamporiki yari imbere y'ubucamanza ku mbuga nkoranyambaga, abantu bavuga ko wari inshuti ye Katera Norbert amuteze umutego, bikarangira Bamporiki atabashe gusimbuka uwo mutego. Ikindi gihe Bamporiki yagize ati utifuza kubyarira u Rwanda akwiye kuva mu barurerera. Icyo gihe Bamporiki yari gusaba ko uwitwa Karasira Aimable kuri ubu nawe ufunzwe azira ibyaha birimo guhakana no guha ishingiro jenoside yakurwa mu barimu ba kaminuza y'u Rwanda. Ibi Bamporiki Edouard yabitangaje nyuma y'amashusho yariho acicikana ku mbuga nkoranyambaga. Uyu Karasira Aimable avuga ko atashyingiranwa n'umunyarwanda kuko atifuza kubyara. Aha niho rero ministre Bamporiki yahereye avuga ko niba Karasira atifuza kubyarira u Rwanda nta n'impamvu yo kurerera u Rwanda. Ngayo nguko rero, mugire ibihe byiza, turabakunda.